Harya uzamukunda? Karamba. Gusinya nkugenderera. Aha ungenderera se dawe, unyitayeho? Aho nitaho kukurusha ni bande uzamukunda? Uzi ko mu bo nkunda ari we nomero ya mbere. Reka wempe ibitotsi yewe. Niko uzamukunda. Karamba. Burya najyaga ngira ngo uzi ko ngukunda, none nibeshyaga, ariko usigaye kunzi ko nkunda. Ye, ubizi? Ndabizi. Ute? Ndabizi, ibyo ni ibyanjye. Ye. Byihorera, ni amabanga yanjye rwose. Ubwo se unkunda ute kandi ufite ubyumvise? Ntavuga twose ma, niko cyakora unyemereye ntajya nkubwira twose nkaturangiza ntacyo nguhishe. Nakwemera nese? Hanyemera gusa, wowe uri mutoya utakumva ibyo kunyemerera nyine nshaka kuvuga, wemeye ko tubana. Ego, dusanzwe tutabana se ruku? Oya, ndavuga ibyo kubana mu rugo rwa twembi. Iwanyu n'iwacu se hadutwaye iki? Ntuzi se ko ari wo murage wa basogokuruza, ngo umuhungu n'umukobwa bazasiga iwabo babana akaramata? Ibyo ntubizi koko? Ese nibyo wavugaga? None wagira ngo ni ibindi bihe navugaga? N'ibyo navugaga. Ah, reka baragutanze waka. Ye, koko se bandi uzamuka? Abagutanze kubimbaza. Winkinisha, oya, mbwiza ukuri disi, winkinisha rwose, umpe igisubizo nyacyo, dore igihe cyo gukina kiracyariho. Ariko se koko ubwo urakomeje? Ko se wagira ngo ndakubeshya? Dore n'ikimenyimenyi, do se ko mbona narubonana, abo ni urwandiko, ni urwo nari nakwandikiye nkeka ko tutari buhure, ndanarwizanira, dore nguru. Noneho umunsi umwe numve. Reka ndanze, oya, se wintwara uru rupapuro. Oya, mpa ndebe yewe. Urarujyana he se, ko wambwiye nyine ko bantanze? Oya, zana. Urarujyana he ko Oya, wasabye? zana ndebe yewe. Kakira. Kansome numva uko wari wanyandikiye kandi. Yego, ni ukudi, reka ndebe ibyo wari wanditse. Hasi urebe nawe. Yereka nsome numve ko nihebeye uzamukunda. Ubwo se koko waranyihebeye rukundo? Narakwihebeye koko. Ese ubibwirwa n'iki? Reka nsome. Ikinteye kukwandikira ni ukugusaba urukundo rw'umubano rushingiye kubakana urugo rwa twembi. Niringiye igisubizo cyawe cyiza, uwo muzabana iteka, Rukundo. Niko se Rukundo? Ndakumva. Kuko wari ukomeje. Yo, ariko mubivuge. Yo. Iyaba washoboraga kureba rwose ukorosora igituza, ntuki iki ngiki, iyo washobora kucyorosora ngo urebe urukundo ruri mu mutima wanjye, urukundo ngufitiye. Ese igira hino nkwereke, enda kora ku mutima wumva ukuntu utera, koraho. Yo, kuko disi uratera bidasanzwe. Wiyumviye? Reka nanjye nkore ku wawe numve koko niba nawe unkunda. Wowe wikwirirwa ukoraho, n'uwanjye uragukunda. Koko se? Byizere ku buryo twabana koko? Ariko rero ni ukubanza kubaza iwacu. Ah, siko bigenda se nyine ubundi. Ntabwo nakujyana ntababwiye. Ariko ubwo n'iwacu bazaza, ntabwo ari jyewe da. Bazaze rero, nta kibazo. Uzamukunda? Karame. Urumva bishimuza aho mbihera rwose ukuntu bishimishije. Gusa uranyemereye? Ntumbeshye. Oya. Wemeye ku wanjye pe? Birashoboka se? Uzamuku, numva urukundo nagukundaga rwikubye inshuro 100, ubu umutima wanjye umerewe neza, uratuje. Yo, nanjye nuko Rukundo. Ya. Niko uzamuku. Karame. Ubuse iwanyu babyemera tuzashyingirwa ryarira? Ariko urasetsa ye, uba utaremererwa ugakora porogaramu yo gushyingirwa. Ni ngombwa kuyikora da, none se hari ikibazo? Ubu ntubaye iwanjye nyine. Yego. Gusa ariko batemeye ubundi ntabwo waza tukibanira? Nkizana nkijyana ko umukobwa se ubona ari umuco twashyigikira Rukundo? Ashwe. Njyewe ariko koko ntabwo ari byiza. Ariko se burya ababyeyi batemeye ko abana babana kandi bikundaniraga, baramutse bibaniye hari ikibazo kibirimo? Yewe, ku bwanjye nta kibi kirimo. Uretse gusa ko akenshi bitera rwaserera hagati y'abana n'ababyeyi. Ariko koko. Cyakora rero ababyeyi bagitsimbaraye ku muco wo kubengesha abana babo bitwaje amoko, imiryango n'amadini n'inzangano bakwiye rwose kwiyumvisha bakabireka. Ubundi bwo. Bakareka abana babo bakibanira n'abo bishimiye rwose. N'abo bishimiye. Urumva atari byo? Yewe, ibyo ni byo byo kurwanya amoko, imiryango n'amadini ndetse n'ubukire bamwe bitwaza bakanga gushyingira abakene, nabyo ntibabivuze, ariko bibaho. Bibaho. Bibaho rwose. Ariko rero nubwo bibaho, ibi by'inzangano zo mu miryango byo mbona bikomeye. Umuntu ntaho yabihera ngo. Ngo babirengeho babane birakomeye. Yewe, urabizi, kera ndabona bashyingirana ko imibanire mishya y'abo bana yatuma urwango ndetse n'inzigo bishira, kugeza ubwo bizibagirana rwose, abo bana bakaba bagahuza imiryango. Ye, ariko hari n'ikindi utibutse di. Iki? Hari ikindi utibutse, iki cy'inkwano zirengeje ibya mirenge. Izi nkwano baca umusore, ugasanga bati: "Rwose niba utazibonye ntabwo muzabana." Nuko bigatuma bikundaniye nyine badashobora kwibanira. Yewe, koko ibyo nabyo si byiza. Cyokora ndibwira ko ababyeyi bazagenda babyiyumvisha gahoro gahoro, kugeza igihe rwose bizashirira. Uzamuku. Karame. Uzi ko twarengereye? Reka ibyo bibazo tubiharire ababyeyi, twe twivugira ibitureba. Niko uzamuku. Karame. Ubu ko wemeye ko ngusaba, ahantu uzajya unyihisha boshya kaba bandi ba kera bihishanaga kubera ko babaga barasabanye, cyangwa se ukanga ko tujyana no mu gitaramo igihe cyabonetse, cyangwa se tugatemberana, ahantu uzajya ubyangara? Yego, reka, ibyo ni umuco ushaje. Ubwo se nzaba mwihisha uraryana? Cyakora rero kandi, Rukundo, hari ikintu abasore b'iki gihe mukwiye kwirinda. Ni ikese kandi? Ni iki cyo gutemberana n'abakobwa kugeza ubwo mubarerura aho mu bitaramo ngaya amajoro, ndetse bamwe bakararirana bikageza n'ubwo babitwariramo inda. Icyo ni igitekerezo. Cyakora ibyo nanjye simbishyigikiye namba. Si byiza rwose. Ni bibi rwose, ni bibi, azwi. Urubyiruko rwari rukwiye kwisubiraho rukabireka. Ariko ubundi muzi ko abahungu mushobora kwiyongereza mu buryo mutazi koko, ngo ngaha muri mu maraha ya kijyambere? Dutese? Uzi ko ushobora kurerura umukobwa wasabye, amaherezo ukiyoneshereza utabizi, ndetse n'ayandi wibwiraga ngo ni iyawe ntiba ari iyawe koko? Aha. Yewe uzamuku. Karame. Uzi ko ufite ibitekerezo bihamye kuko mu by'ukuri ntacyo nkinze namba rwose. Cyakora humura da, ntabwo nziyoneshereza, sinshobora kurya imboga zitagabuye, aya. Humura, ari wowe. Niko. Karame. Ya, nkubwira agakuru gashimishije rero. Akaheze? Uzi ko nabonye akazi ejo? Nabonye urwandiko rwo muri leta rurumbwira ngo nzaze gutangira akazi. Yo, nguhaye impundu, Rukundo. Ni amahirwe, ni ukuri. Nubwo nari nemeye ko tubana nta kazi ufite, ubu rwose birushijeho kunezeza ubwo tuzaba dufite akazi ka twembi. Twembi, dukora twembi. Uzakora mu biki se disi, Rukundo? Nari nasabye akazi k'ubumagaziniye. Kubika ibikoresho rero. Niko nari nasabye. Nuko di, Nyagasani ahimbazwe rwose. Nizere wowe ko bazagutangiza amafaranga y'iryaguye. Ngo bazantangiza bitanu byose. Ari make se? Siko njye muri opirwa bantangije 6000. 6000? Ariko se nawe ugereranije buriya pirwa na hiti, urabona hari aho bihuriye? Yewe, ntacyo bitwaye, byose ni ibijya hamwe. Ubwo se ntituzaba dukorera 11 twembi? Reka numve, nibyo, 11 bizajya byinjira mu rugo rwacu. Nuko rwose. Yewe Rukundo, reka ngende iwacu batangira kumpamagara. Yo, uragiye? Reka ngende. Kuzamuka uko numva se utabiranira, niko Ya, ndeka ni ishyano. Oya, nza kubabwira ko uri butinde, ntituba tuyangije akandi gasaha di, tugakomeza tukiganirira. Ndumva utamva iruhande. Yo desi we, nanjye nuko. Ariko reka tutica umuco. Ati tutica umuco. Ni igihe cyo kudatandukana, nubishaka ntikizatinda kuza. Naheje ahubwo. Iwacu baraye bari buze iwanyu, ngaho uramuke. Amarembo aruguruwe. Ngaho uramuke. Uramuke. Yego. Ni ijoro ryiza. Yego, nawe. N'umurage rusange w'abasogokuruza, ari data ari na so, bose barawusanze. Ubasonzoranyiriza mu nzu y'amahoro, impumeko y'urukundo kundi iraramba bambe. Umubano mu bantu, umubano mu bantu. Gute? Yeye diva nziza, mu mutima ugukunda, nayitatse zahabu na diyama, zose ni zawe mukunzi. Ihe inka yanjye, iyi kinamico noneho ni uruhehemure. Bakunze ibintu, ntimuzacikwe. Nimuyirare ku ibaba yanyawe. Cyane. Umubano mu bantu, umubano mu bantu.